Brownies. That's right. Yes. Happy anniversary. Oh, thank you so much. Did you get my You surprised message? me, Kabis, indeed. Yes, I'm good at that. So happy anniversary, you and your wife. Yeah, thank you. We have so many to share with you. Yeah. 22nd this month. It's the first anniversary of our Rastborn, acting Rastborn as we used to say so. Uh-huh. And then Jennifer also now after anniversary on 22nd. Yes. Urumva ni ibintu byiza byinshi byahuriranye n'iyi November. Yes, So, and congratulations on your newborn. We didn't have time to celebrate. it's beyond that now. It's beyond that now. Yeah. Yes. Ni ukuri muradushimishije. Jennifer yarize. She's crying. Why is she crying? She's so surprised. Yes, so enjoy the surprise. Yeah, thank you. God bless you. We love you so much. We love you too, Pastor. Wagombye ko warabimbwiye the other time we met. No, I wanted to surprise you. David, please come on. Win. Say hi. Say hi. Hi. How are you? Hi, David. How are you? I'm good. How are you? I'm fine. You're fine. Which class are you? Happy birthday. Oh, you're welcome. Say bye-bye. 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 So now, Jenny, now what do you have? Hello. Hello, Jenny. Oui, thank you, Rachel. Happy anniversary. Thank you. Twishimye. Natwe turishimye. Kuba imyaka 5 mumaze. Ibyishimo kuri twese. Murakoze cyane pe. Nadutunguye bikomeye. Ntacyo tugiye guselebratinga with your husband. Arakubera. Yeah, guys, igitekerezo cya company ni cyiza rwose. Ibirori bya mbere bishingiye ku rukundo, amateka agaragaza ko bimaze imyaka mamiliyari idarenga kuva ku bya Adam na Eva n'amagingo ya nta birori biragaragaza ubudasa nk'ibyateguwe na Surprise Empire Rwanda. Ese nuwe wagize isabukuru y'amavuko cyangwa murishimira imyaka mumaze mubana? Ni umunsi mpuzamahanga nka Mother's Day, Saint Valentin cyangwa n'iyindi minsi wanatunguramo wawe ukamuha Imana ifite icyo isobanuye mu rukundo rwanyu. Ni ukuzamura abakozi mu ntera cyangwa murishimira ibigwi mugezeho nko kuzamurwa mu ntera cyangwa guhabwa izindi nshingano. Urashaka kugaragariza umubyeyi cyangwa indi nkuramutima kuzirikana ibyo yagukoreye. Diaspora turabizi murashaka gutungura abanyu, ariko kandi kuhaboneka biragoye. Turi inzobere mu gutegura ibirori nk'ibi kandi turi abanyu. Ni ukubafasha ibirori nk'ibi bikagenda neza nk'uko mubyifuza kandi bikanasiga amateka atazibagirana hagati yanyu. Nimucikwe n'aya mahirwe Surprise Empire Rwanda tubazaniye. Turabibafashamo nubwo mwaba mudahari. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788818860. Iyi nimero iba no kuri WhatsApp cyangwa 0795229996. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu zose ni Surprise Empire Rwanda. Surprise Empire Rwanda, happiness and love. Ladies and gentlemen, and here is Surprise. Oyagarachi ku supplies. Akiri no gift cause was money short. Zani inshuti zawe fata shot kuri shot magusina. Ejo ni heza wiki sasa. Supplies Rwanda afe. Let's enjoy as we make love and the happiness. Tubagaranya we can't live alone. But with you ngato live mu zami manza kolingo nae. Toko sepela na bolingo nae. Le pela mu verse tu inishwi bure. We ourselves das kukina. Hanyuma rero bakunzi ba Surprise Empire Rwanda, urabona ko ahandi ndahantu turababwira mu kanya tugiye gutungura umuntu bita Pacifique bamwita Iradukunda Pacifique bujuje imyaka 5 mu rushako ariko bana nabyaye bagiye n'umukobwa dukora mu Tanzania kuna rukundo kuri kamera tugiye kumutungura rero nshaka kwibaza ngo hano hari akazi ki increase volume rero
gate. So tujya kumutungura atuye ahangaha bamwikombora muri Bishenyi yamwe mu karere ka Kamonyi guys. Tugiye kugenda tukomange sinzi rero ukuntu biri buze kugenda. Rero nawe uri hanze y'u Rwanda wazana surprise y'u Rwanda yakubwiye. Seru karindwi umunani umunani gatatu rimwe umunani umunani gatandatu zeru. Tugiye kukomanga. Rero njye nitwa Manager Emmanuel niko musanzwe muzi kuri Surprise ya Rwanda mukore subscribe sharing ikiganiro nko mwari ikiganiro cya Alphonsine n'ikindi cyo kirebe hagiye kubutendo twinshi munaza kubonamo amasura y'abantu mutari mumenyereye murebye abari behind camera natangara guys. So uko byifashe mwadutuma mu cyaro mwadutuma hanze y'u Rwanda mwadutuma mu kabande ibintu n'uburyohe ese ndibaza agiye gukingura asange igitero kiramuteye n'amakamera n'indabyo n'amakeke umva babiteye amatsiko ibi ni ibintu byiza cyane kugira umuntu ushimisha agira umuntu ufungura bisaba amafaranga menshi bisaba ubushake bisaba umutima wo kugira ngo utume hari umuntu wishima kuba bigizemo uruhare guys. Hano hanze abantu barababaye bafite ibibazo byinshi bari busy mu kazi n'ikindi barabona umwanya nk'ubu hari umuntu ugize imyaka 45 w'umugabo atarahabura byo n'umunsi n'umwe nta bandi babikora rero ndetse utumye Surprise Empire Rwanda tinze gusohoka turamuze hano imbere kugira ngo tubagezeho ubutumwa bw'umuntu wadutumye yatumye Surprise Empire Rwanda mu gihe bagihaguruka nibutse abantu bari nino bakurikiye Surprise Empire Rwanda kuri YouTube channel yacu mukore subscribe cyangwa hamagara kuri 088831 nimero yacu ngiyi 0888318860 ino nimero iri no kuri WhatsApp nimba mwabikemera mukaza hano hafi kugira ngo tubagezeho ubutumwa bw'umuntu wadutumye kubera ikoranabuhanga karibu hano kubera ikoranabuhanga na internet isi yabaye umudugudu ubu ni nkaho nawe abari hamwe kumwe natwe reka nsabe hanyuma rero karibu hano nguye Muraoneza. Yes. Happy anniversary. Oh, thank you so much. Did you get my You surprised me, indeed. Yes, I'm good at that. So happy anniversary, you and your wife. Yeah, thank you. We have so many to share with you. Yeah. 22nd this month, it's the first anniversary of our acting Rasbon, as we used to say so. And then Jennifer also, now after anniversary on 22nd. Yes. Urumva ni ibintu byiza byinshi byahuriranye ni November. Yes, so, and congratulations on your newborn. We didn't have time to celebrate. It's beyond that now. It's beyond that now. Yeah. Yes. No kuri muradushimishije. Jennifer Yaris, she's crying. Why is she crying? She's so surprised. Yes, so let's enjoy the surprise. Yeah, thank you. God bless you. We love you so much. We love you too, Pastor. The other time we met. No, I wanted to surprise you. Lavin, please come on. Say hi. Say hi. Hi. How are you? Hi, David. How are you? I'm good. How are you? I'm fine. You're fine. Which class are you? Happy birthday. Oh, you're welcome. Say bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. So, Jenny, now what do you have? Yeah,
Allô? Hello, Jenny. Oui, thank you, Rachel. Thank you. Twishimye. Murakoze cyane pe. Nagutunguye bikomeye. ntacyo tugiye guselebratinga with your husband. arakubera yeah guys, igitekerezo cya company ni cyiza rwose indeed. Abantu bihugiye babura time kuba muhababera rwose ni ukuri pe. njyewe mbakuriye ingofero rwose ntabwo urabizi ko zitaya zifata. nazanye indamarira yatemye ajya mu nda y'umugabo. Thank you so much. See you then. Reka tumushimire cyane. Ngira ngo hari indirimbo ivuga ngo burya umugabo asohoza ubutumwa. Indirimbo murayizi. Rero nka Surprise Empire Rwanda ubu ngubu twasohoje ubutumwa, hanyuma mutarajya kwicara birumvikana ko tugomba kubaha n'umwanya n'umucamo murarikorana n'imurgo iwanyu kugira ngo mutubwire ijambo ry'ikaze ko mwabyakiriye. Ariko mbere yo kugira ngo mufate uwo mwanya uwadutumye, hari ntabwo ari ibi byonyine mwabonye, hari umuhanzi ngo ngo biracyaza sabe abari mu gikari batuzanire bamurikire ibindi baduhaye ngo tubazanire, sabe n'abandi basore b'inkorokoro, abandi basore b'inkorokoro kugira ngo muri gihe hirya gatoya kugira ngo babishyire hano. It's a surprise. So abari mu gikari basabe, hanyuma rero karibu rero mu bibashyikirize. Harimo na baro y'umwana. Mwana ukunda baro? Igiza hino hano. Ishyira hano gutya imbere yawe. Tubamurikire kugira ngo wadutumye atagira ngo hari ibyatakaye mu muhanda. Musunike hirya, mwigize hirya. Nibi mwigize hirya. Umwana ukunda football? Mwigize hirya. Ubona ko rwose wa Surprise Empire Rwanda. Hari indi kampani uzubatse Surprise Empire Rwanda? Oya. Nyamba wani rwose. Surprise Empire Rwanda. Ndimo ndagira nani? Tik. Mukomeze hirya. Biracyaza. So rero ndibaza ko twabaha ijambo gusa kuhanga bw'ingingo bagabanye volume kugira ngo anyire urugo ijambo ry'ikaze. Mwemere rwose nta n'uwava mu kuvuga iminota 5 umushaka kuvuga amasaha 2. Murakoze cyane. Mbere na mbere tubaha ikaze. Ibintu byacu ni ibyishimo. Ni ibyishimo. Uriya rero ibintu bikurenze rwose hari igihe wumva ubura ikintu uvuga. Mu by'ukuri igitekerezo cya kampani nicyo nesisitaho cyane ni cyiza. Gusipurira n'abantu gutya. Mugenzi bagigire hano hino. Ngwino mfashe kumuhatira ibibazo kugira ngo ataza kugira. Kurigera hino kurajya kurande nta kibazo. Madamu urigera hino kurande. Akira kurafata urakoresha iyo ngiyo ukoresha. Okay. Dukora umupira. Adukora akazi.
ijambo rero ryari ry'ikaze ndabashimiye mbahaye ikaze hano mu rugo usibye ko mwazanye amaturo n'ibihembo ndabona uyu munsi natangiye mvuga ko itariki 5, 10, 10 na zingahe ku kwezi kuva ku ya mbere no kurangiye n'ibyiza mu muryango dufitemo turishimira anniversaire yo kubana nk'umugabo n'umugore turishimiramo isabukuru nziza y'umugore mu muryango wacu mama w'abana bacu turishimiramo isabukuru y'umwana wacu Acting Rasbon urumva ni ibyishimo pe mu kwezi kwa 11 ni ibyishimo rero mbahaye ikaze hano mu rugo n'ubwo mwaduhaye ituro mukamwaduha ibyo kunywa n'ubundi natwe tubifite duhere ku byo mu gikari nibirangira dukubitireho ibi ngibi nibirangira ntabwo birangira ku muntu uri kureba video hano ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rugarika akagari ka Kigese mu mudugudu wa Rugarama akaba ariho dutuye rero umuntu wahaza rwose ni karibu mu rugo umunyamakuru mugenzi wanjye rero n'abagibacabaza madamu wawe kugendanye n'iryo kaze n'uwande. Okay, urakoze cyane. Uyu ni umunsi musobanura nk'umunsi ukomeye cyane, musobanura nk'umunsi urumva harimo ibintu bitatu ariko nabyo bisobanura ibindi bintu binini cyane. Kuri wowe nk'uyu munsi uko wabonye kuba habayeho guhuzwa kw'ibyo bintu bitatu byagusigiye iki cyangwa se ni iki kigiye gusigara ku mutima wawe? Urakoze, nishimye cyane, nishimye nabaye surprise, ntabwo nari byiteguye, numvaga ko ari umushyitsi dufite Amosi ariko natunguwe Amosi yadutunguye. Ni ibintu binshimishije ku buryo ntashobora kuvuga ariko binyigishije nanjye gukoresha iyi kampani za surprising umuntu one day n'ibanga kuko muvuze ubwo ntabwo yaba ikiri surprise. Umuntu wabashije kubatungura mwigeze mumutekereza cyangwa ahubwo uyu munsi biragutungura? Njyewe birantunguye cyane kuko numvaga ko ari umushyitsi uza ariko ntabwo nari nzi ko madamu we ari budukorere ino surprise. Ugena ubutumwa bwihariye? Ubutumwa bwihariye nakubwira nti Reco turagukunda nk'umuryango usanzwe ubizi uri inshuti yacu natwe yaba anniversaire yaba ari iby'ubukwe ibi byose turahari ku bwanyu. Nanze ko iri jambo ry'ikaze rivugwa utari hano kubera ko nimwe mu biri inyuma ndagira ngo wenda namwe mugire muri iri jambo ry'ikaze namwe mugire icyo muvuga uyu muryango uyu munsi badikaze mbere ko tujya mu zindi gahunda zo kujya no gusangira. Murakoze. Pacifique ni umuntu uri focused, ni umuntu ufite intumbero y'ubuzima kandi Pacifique ni umuhungu wanjye. Ibyo byo Pacifique aho ngira ngo murabyumva turabishimangiye Pacifique. So tutagiye mu magambo menshi for this family kuba bujuje imyaka 5 itariki 8 na mbere yuko ajya muri ibyo byo kuzuza imyaka 5 turaziranye kuva na mbere umuntu utarashinga n'urugo urumva. So byose n'amagambo yanjye n'inama yanjye izi products turimo celebrating uyu munsi nibwira ko byaba ari kimwe mu musaruro uvuye mu mpanuro n'inama zitandukanye
namuhaye nk'umuntu mukuru. Ikigaragara cyo ni uko ushobora kuba umuzi kurusha abantu benshi barahangana bari kureba ino video. Nihe karite ushobora kuba wamutanga uhamya wenda na madame ashobora kuba atazi by'umwihariko? Pacifique ni umuhanga cyane bihagije, umuntu w'umuhanga na is naturally blessed intellectually, naturally atari ibyo gushakisha muri ibyo ngibyo. Ikindi ni umwana ushyira mu gaciro. Iyo mvuze ngo ni umwana nuko muruta, simvuze ngo ni the kid, sicyo mvuze, no, nuko muruta kandi muri titre mubereye umubyeyi. Ikindi afite karite z'umwimerere utapfa kubona no mu bantu barimo kubyiruka ubu ngubu. Naganiriye nawe cyane amubwira ko aho yarerewe ku Mugonero, amashuri yizemo, abagize uruhare mbere yuko duhura, nasanze aribo yaba bikesha bamuhaye uburere. Ibyo rero kuri iyo kote nayo afiteho amanota menshi. Urakoze cyane. Hari icyo nshaka kukubaza by'umwihariko mu gihe mwabanye, hari ubuzima mwabanyemo, wadusangiza nk'ibintu bibiri yenda byaba byinshi ariko reka dufitemo bibiri bishobora kuba byaratumye donc Pacifique aba Pacifique, cyangwa se ushobora kuba waramubwiye byatumye uyu munsi hari aho yageze nk'inama nyinshi ushobora kuba waramugiriye zatumye yubaka urugo rugakomera. Uyu munsi imyaka 5 ikaba ishize kandi akaba ari icyizere cy'uko n'indi zaza. Pacifique niko nabikomojeho, wenda nubwo ntabivuze mu buryo buri direct cyangwa burasa ku ntego kuri icyo kibazo wabajije. Ni umuntu niyo urimo umuhimano zirakengera, azumva neza, arazakira. Yes, ni umuntu wahawe uburere, kuko urumva ntabwo nari ndimo guhera kuri zero. Urabona ko ari umuntu, hari abantu bamukozeho akazi, sinzi niba ndimo kumvira, hari abantu bakoze akazi babanjirije wenda mbere yuko tumumenya natwe tugira icyo twongera kwitafari rimwe riratatu. Hari ababanje kubaka fondasiyo, babandi bakoze akazi gakomeye. Icya kabiri ni umuntu ubona ari focused, afite intego kandi yo kugira icyo ageraho, nubwo yaba yewe namumenya ari umusore aho ngaho ari muri kaminuza. Araza, we are not even related by blood. Araza, ntabwo ndi bubijyemo cyane ibyo, ariko ndamureba mubaza ibibazo, ndashungura, ndagira kuti umusore mbona yujuje ibintu byinshi abantu benshi baba batujuje. Icyo gihe dutangira n'ibindi byakurikiyeho, ariko ndavuga nti I will put, ndaza gukora uruhare rwanjye ngomba gukora. Muri uyu musore harimo imbuto nziza. Ni byiza kuvuga ku byiza bya, ariko nk'umuntu mwabanye ariko tunabakora nyine, ariko dushekeje ariko tutari tubi cyane. Hanyuma Pacifique ugira umurongo ntabwo akumuziho kari kote negative ntako rwose. Hanyuma nanjye reka baze ntakonzi rwose kubesha n'ibisubize ijambo kugira ngo mu mpano wadutumye yamugeneye ko nabonye kuri kamera hagaragayemo umupira w'amaguru bageneye umwana, icyerekana ko baranetiye ko hano runo rugo rukunda umupira w'amaguru. Ese Pacifique w'umuryango mwaba mukunda umupira w'amaguru ku kigero kingana iki? Mufana n'ikipe Resipora n'andi makipe? Ese mwaba muteganya ko umwana wanyu mwaza mushyira mu kademi akazacungura amavubi yacu rukundo? Ni byiza, uriya ngewe ukuntu umeze ntabwo ibintu ibyo ngibyo mbijyamo cyane, ariko uriya umwana uramureka ibintu byose akajyamo, and then wazabona ahantu afite talent ikomeye cyane ukaba wamufasha kuyijyamo neza. Uko isi imeze kano kanya ntabwo umwana wamufokasengera ku kintu ukunda gusa, ahubwo uramureka, nta mwuga udakiza. Twabonye abakomediyani basigaye bakiza bagakira kubera komedi. Twabonye any sort of
kind of business cyangwa se n'imikino n'icyo byagukiza. Ku mupira w'amaguru rero mu Bwongereza nafanaga Arsenal ariko pe kuva cyagitangira gutsindwa nayivuyeho kugeza n'uyu munsi. Mu Rwanda mbega umufana ntabwo uri umukunzi. Mu Rwanda rero buriya kugira ngo abakunzi bacu bibatera amatsiko baze kukibaza muri chat kuri YouTube naza kubasubiza. Ni byabyiza. Twabwo rero ko mwanakurikiye muze kujya kuri YouTube bakubaze muri comment section mu mbazi iyo kipe ndayibandikiramo. Niho nza kugisubiriza. Murakoze cyane. Nyuma ya Arsenal yuko bidakunze wimukiye he? Ntago nimutse nabivuyemo. So rongera ngo ijambo murarikomeza kugira ngo mugiye kuyobora ko turugo rwanyu abararwa muyiga mubacumbikira ngira ngo mucumbikira abashyitsi ubwo muratugezaho ijambo ubundi gahunda zindi zisigaye imwe muziyobora ko turi mu maboko yanyu. Ntari ijambo mvuga ridasanzwe rirutira ingiri nge no kubashimira nanabaha karibu mureke tunywe turye twishime. Ariko ni ujya ijambo uvuga kuri recommandation abantu bari bakina kiganiro kuri Surprise ya Rwanda. Recommandation nabaha bana nimba batumwe bakaba batumitse kandi ubona ko ibintu rwose bashobora kuba ubwo banikozemo cyane kugira ngo bigende neza kuruta uko wateguye iki gikorwa bitekerezaga. Urumva rero ni company ushobora kuba wakizera uba uri mu Rwanda uba uri hanze ube uri he hose ikigaragara company rwose irizewe. Ikindi nababwira mwe mufite abantu mukunda ibyiza byose ubibona ukiriho cyane. Ibyiza byose ubibona kuko hari umuntu wagutekerejeho. Rero mutekereze ku bakunzi banyu, mutekereze ku nshuti zanyu, mutekereze ku babyeyi n'abandi bose bari iruhande rwanyu. Wakifuza rero kugana iyi company Surprise Empire Rwanda ku bikorwa byiza byinshi birimo ibi ngibi. Nahoze nsoma hano hari akantu keza karagaragara. Ubutangira ngo bazashyiraho wenda na QR code ku buryo ibintu byose tubigeraho ukahita ubona content zose. Rero nimero bahamagara ku muntu uri hanze yabanza akamyusa ko guteranya 250 788 331 88 iyo ni nimero wahamagara ikora amasaha 28 kuri 28 ndakeka igese ya company ikaba iri kuri WhatsApp nuvuga ngo any medium channel za communication ze zose iravere. Hari ikibazo cy'amatsiko kihariye uvuga kubaza washize ino company kihariye washize ino company visionnaire ndagira ngo mubaze ikibazo cy'amatsiko within imyaka 5 kugeza kuri 10 ni he wifuza ko wabona iyi company igeze? Ese hari ibindi bishya biruta ibi ngibi uteganya kuzongeramo kugira ngo birusheho kugenda neza? Murakoze. Imyaka 5 kugeza kuri 10 mbere na mbere ndagira ngo twirifere kuri iri jambo Empire. Muri Empire habamo kingdoms nyinshi cyangwa chiefdoms zose zikaba zihuriye hamwe muri Empire. Empire rero ntabwo ari akantu gato. Ubwami kandi habamo byinshi. So muri icyo gihe turateganya yuko twaba tutari ku rwego rwo gukorera hano hafi cyangwa se gukorera mu nkiko z'u Rwanda gusa, twaba turi no mu bindi bihugu, twaba tumaze kurenga inkiko z'u Rwanda cyangwa se imipaka y'u Rwanda. Twaba tumaze kugeza izi serivisi no ku bandi bantu kuko aho biri muri aka karere ni hakeya, wenda naho biri ntabwo bikorwa professional. Ahanini murebye ku mbuga nkoranyambaga mwabikurikirana mukareba uko babikora, ariko twebwe twashatse kubishyira ku rwego rwa kinyamwuga kandi rugari. Urabona hari nk'ababikora benshi usanga ari umuntu umwe ufata keke agashyiraho ururabyo hano akafata iriya bafure akaba ari buza kubatunga, ariko iyi kipe mureba je niyo naba ntari
ndabatuma inzitizi ntizabura ariko inzitizi zigenda umuntu azishakira ibisubizo buhoro n'Imana nayo ikabijyamo. Ntabwo habura inzitizi, ntabwo habura imbogamizi, ariko igihe cyose Imana igenda itanga ibisubizo, situwasiyo zigenda zitanga umuti. So uko igihe kigenda gisimburana, solution cyangwa se ibisubizo bigenda biboneka ku bintu wenda byari biguhangayikishije. Ati mwifuza kumubaza cy'amatsiko nticyabura ntibazo nka bitatu cy'amatsiko ko ikibazo hari challenge wari wahura nayo muri ibi bintu twatangira. Akenshi ntiyabura uko nabivuze, ariko usanga wenda hari abantu baza bakabyitiranya ntamenye ibyo dushaka gukora ni ibiki. Ugasanga rimwe na rimwe wabonye nk'umuntu w'umukozi wamumenyeho ubushobozi, arashoboye, ariko wajya kureba 360 kuzenguruka neza kumenye niba yujuje ibintu ushaka, ugasanga ntabwo ashobotse, ugasanga arashoboye ariko ntabwo ashobotse, bikaba ikibazo. Akenshi iyo mbogamizi nahuraga nayo, ariko nabyo umuntu agenda bishakira ibisubizo. Tubashimire kugira ngo abantu bongere guca akanyota. Murakoze cyane. Murakoze. Ibirori bya mbere bishingiye ku rukundo, amateka agaragaza ko bimaze imyaka miliyari idarenga kuva ku bya Adamu na Eva n'amagingo ya nta birori biragaragaza ubudasa nk'ibyateguwe na Surprise Empire Rwanda. Ese niwe wagize isabukuru y'amavuko cyangwa murishimira imyaka mumaze mubana? Ni umunsi mpuzamahanga nka Mother's Day, Saint Valentin cyangwa n'iyindi minsi wanatunguramo wawe ukamuha impano ifite icyo isobanuye mu rukundo rwanyu. Ni ukuzamura abakozi mu ntera cyangwa murishimira ibigwi mugezeho nko kuzamurwa mu ntera cyangwa guhabwa izindi nshingano. Urashaka kugaragariza umubyeyi cyangwa indi nkuramutima kuzirikana ibyo yagukoreye. Diaspora turabizi murashaka gutungura abanyu, ariko kandi kuhaboneka biragoye. Turi inzobere mu gutegura ibirori nk'ibi kandi turi abanyu. Ni ukubafasha ibirori nk'ibi bikagenda neza nk'uko mubyifuza, kandi bikanasiga amateka atazibagirana hagati yanyu. Nimucikwe n'aya mahirwe Surprise Empire Rwanda tubazaniye. Turabibafashamo nubwo mwaba mudahari. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788818860. Iyi nimero iba no kuri WhatsApp cyangwa 0759529996. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu zose ni Surprise Empire Rwanda. Surprise Empire Rwanda, happiness and love.